In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. Uyu munsi rero hari kuwa mbere, ariko nje ndavuga ngo why not ntajya kunywa igikoma mu Biryogo. Ubwo rero nahise mbwira umushuti wanjye tujya kunywa igikoma mu Biryogo. Iki gikoma cyo mu Biryogo ngewe rero ndagikunda, sinzi, mba numva kiryoshye kurusha icyo ngiye nitekeye. Nimba ari uko wenda icyo ngiye natetse nkinywa buri munsi, ntago mbizi. Umva, ngezeyo rero ibintu byambayeho, nahuriye n'umushuti wanjye duherukana kera. Rero mbabwije ukuri, kera ntabwo nanywaga igikoma. Rero twahuye atangazwa nuko naje kunywa igikoma, kuko azi ko nyine ntajyaga nywa igikoma. Iyo nanywaga igikoma narwaraga ikirungurira kubera igifu. Ubwo rero hari umuntu waje kundangira umuti wa gikukuru, ngo iyo nyine unyweye ku gikoma ngo ukagira ikirungurira, ngo ufata gikukuru ukayirigata. Nuko nabigenje rero, mbona birakoze. Bwa mbere narakinyweye, ubundi yambwiye ngo najya nyishyira mu gikoma, ndavuga ntabwo nabishobora. Ngo okay, noneho nujya wumva nyine itangiye kugira kwa kundi nyine ibintu biba bibira mu muhogo, ujye ufata uregateho nyine. Nuko nabigenje rero, nabikoze nka gatatu, mbona birakize, kuko njye nakundaga igikoma ariko nakinywa bikantera nyine icyo kibazo. Ubwo rero aho ngaho uwo mushuti wanjye aba atangiye kumbwira, kunserereza ngo he, ngo ngaho mbwira rero ukuntu usigaye unywa igikoma, ngo nawe waje gusanga agakoma karyoha se. Ndavuga ni cheers, ahubwo tuba duhanye cheers nyine kubera ko twaherukanaga kera. Ubwo rero twongeye guhura naranyweye igikoma, dutera story. Ubu yari ari kunsetsa, ambwira ibintu byinshi bitandukanye, ambwira nyine ukuntu iyo umuntu akiri umwana, sha umva, aba afite utuntu twinshi. Umva, hari ibintu uba uvuga ngo ibi bintu ngewe ngo ntabwo mbikunda, wakura ukabikunda. Uzi ko twebwe kera twari tuzi ko igitoki ari icya mama? Twebwe twaryaga umuceri guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru, bateka igitoki. Umva, umuntu akarakara shaho, aho kuki batetse igitoki, ukumva ni bibi. Ariko umva, ngewe ubu ngubu nta kindi kintu ndya umuceri, kare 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 kare. Mba numva na nyine ndawurya, ariko mba numva ntabikunze nk'uko narya igitoki. Igitoki mba numva ari sawa. Rero biba bishekeje ukuntu umuntu akiri umwana yabaga ameze, yamara gukura agahinduka nyine, akakunda ibindi bintu bitandukanye. Rero guys, njyewe n'ababeshye, hari ibintu ngenda njyaho nyine, hari ibintu ngenda ndya ubu ngubu ntaryaga kera. Ariko shano ubu ngubu n'ababeshye n'ubundi hari ibintu ntararya, nk'akawunga rwose. Njyewe iyo nkariye ntabwo biba byoroshye, biba ari ibihatari, biba ari ibidanje. Ibi sinjya nkarya pe, sinjya nkarya. Ariko hari umuntu wanyemereye umuti, nako wabona nzakarya gutya. Niduhura ndi kukarya rero muzamenye ko nakagiyeho. Ubwo rero guys, uwo nyine wa mushuti wanjye twari gusangira, umva, iki gikoma kiba kiryoshye, kiba kiryo. Umva namwe mwibaze igikoma cyanyweye mu rugo kikanzana hano, kiba kiryoshye pe, ariko cyari gishyushye. Nari ndi kubwira umuntu nahaye akazi ko kumfatira, mubwira ati use n'ibi bintu by'uko foka. Ubikoze gutya nabyo uzabishyiramo. Aho ngaho rero urabizi nijoro imvura yaguye. Aha ngaha rero twari dutashye, turi mu muhanda turi gutaha. Ubwo ndavuga ngo nafashe ako turimo hariya, reka noneho mfate n'ako turi gutaha. Aha ngaha rero twari turi gutaha. Mwakoze kunkurikirana, ni ukuri mva mukore subscribe, mukore na like na comment, ni ukuri zanyu ndazikeneye. Ubwo rero ndabakunda, bye, mwakoze kandi Imana ibahe umugisha. Aho ngaho nyine nari ndi gutambura, turi kureba ukuntu imvura igiye kongera kugwa. Yari itanze agahenge ho gatoya ariko igiye kongera kugwa. Ubwo rero ni aho ngaho twari turi gutaha. Noneho naje ntazi ko imvura iri bugwe. Ubwo rero tuhageze imvura iragwa. Noneho ukuntu nari niyambitse rwose, nari niyambariye nk'umuntu utari nyine imvura itari bugwe. Ntabwo ariko nari nzi ko imvura iri bugwe, kandi numvaga turi butahe n'amaguru, nkavuga ko byagenda kose ndaza kubira ibyuya. Bye.